Tereka ngusuze kandi mwifurize ibihe byiza ukurikiranye ibiganiro bya The Dynamic Show ndetse na JALAS, nizere ko umeze neza cyane. Amazina yanjye nitwa Eminyawe, ndi kumwe n'umukapo witwa JALAS n'umukire cyane. Turi hano rero ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro, n'urukiko rorereye mu mujyi wa Kigali, n'urukiko rugiye kwakira imanza z'ibyamamare bibiri. Umwe ni icyamamare mu itangazamakuru yitwa Afata ku Mavuta, yaciye ku binyamakuru bigiye bitandukanye, yakoranye na JALAS kuri Flash TV na Flash FM, ndetse tuzi uyu munsi ngiye twaranakoranye yabaye n'umukoresha wanjye. Uyu munsi turi gukorana ku Isibo FM, ndetse n'urubanza rw'umwe mu bakobwa bahagarariye abandi mu mujyi wa Kigali mu bwiza n'uburanga n'ubwenge n'umuco, yitwa Nshuti Divine Muheto. We ibi ni ibintu byagiye bitangazwa mu minsi yashize, mu cyumweru gishize, ariko abantu bagenda batabyumva. Bimwe bavuga ngo aba YouTuber ngo ibintu dukora ngo ntago tuba tubizi, ngo ntago tuba tubihagazeho, ngo ntago tuba twabitohojeho, ariko ngira ngo uko iminsi igenda ikura mugenda mwemera ko zimwe mu nkuru dukora cyangwa se mu nkuru tuvuga tuba tuzihagazeho. Polisi yo kabyara ibikoze iki ibirabikonfirmye ati uwitwa JALAS sinjajwa n'uwitwa Emi cyangwa nabajade n'abandi sinjajwa, Divine yaragatamiye. Ya nanavuga ko Emi wenda nanavuga ko wenda tutarinjira mu rubanza nyirizina, dore ko iburanisha rihumuje ku rubanza ruregwamo Muheto kuri icyo ngicyo tugiye kugarukaho. Ibyo Fata ku Mavuta buranishwaho byo biraburanirwa mu kindi cyumba, turabigarukaho nyuma. Ariko wenda tukiraho ngaho nanavuga ko unarebye niba sinzi niba agapressure k'itangazamakuru katabuze muri iriya tweet ya polisi, kuko itangazamakuru niryo ryabanje kunuganuga inkuru riyivuga cyane abakorera ku murongo wa YouTube riyivuga inkuru, ariko nta handi hantu iragaragara. Yego. So rero bishoboke ko rero imbaraga z'itangazamakuru naryo riri mu byatumye polisi ivuga iti reka tudekarare tugaragaze side yacu, kuko nkurikije ukuntu hano byagenze ukabona abantu bitabiriye urubanza, urabona ko polisi nayo iri gukurikirana akantu ku kandi. Wenda tutarajya mu by'imanza, igihe cyaba kigeze ngo bamwe mu banyamakuru bakorera ku muyoboro wa YouTube, dore ko n'abakorera ku mashene y'amaradiyo rimwe na rimwe n'abakorera ku mateleviziyo babona ko nta kintu kiriho bakizira ku murongo wa YouTube, igihe cyaba kigeze ko aba YouTuber nabo bamenya yuko babahereza agaciro, kubera yuko amwe mu makuru ajya gusakara ku mbuga nkoranyambaga n'ahandi aba yaturutse mu ba YouTube. Igihe cyaba kigeze cyangwa se ngo natwe twiha agaciro tumenye uko twaba twaba n'ubundi ukuntu ibintu bimeze. Kuri murandasi inkuru ziza kare, kwa raporo yo ku maradiyo. Yego. Ubwo rero abantu bagomba kwakira nyine gutanga credit kuri abantu bakoresha izi mbuga, ariko nanone wibuka ko haza byinshi bisaba kuyungurura. Yego. Haza byinshi kabisa, ibyo uvuga birumvikana. Ntabwo wavuga ko byose wahita ubyemeza, ariko biragaragara ko nyine muri mu kuba abanyamakuru bo ku mbuga nkoranyambaga nabo ba breakinga inkuru nta gishya. Wenda reka twinjire mu rubanza cyangwa se no muri bimwe. Ese abanyamategeko bari no kuza, barimo kuza, barimo gusohoka, wenda twajya kubona tukabona wenda ngira ngo bari kubabona bakameramani bagenda baberekana abanyamategeko. Abangaba ni abanyamategeko bahagarariye Nshuti Divine Muheto, ngaba nyine nibo bamuhagarariye. Yitwa Maître Safari. Maître Safari ni umuhanga, cyane. Maître Safari ni umuhanga cyane. Rero biravugwa ko yagonze mu byo Nshuti Divine Muheto yangije. Harimo icyo bita ipoto. Yego. Ipoto ryarari kubise ngo kanoza ngo gata gataruka. Abagonze n'icyo bita umukindo. Amaze kugonga umukindo witwa Nshuti Divine Muheto yahise agenda, nyuma arongera arakata, aragaruka afata imodoka aza kureba uko bimeze, nuko nguko bimeze. Nshuti Divine Muheto kumubona ku ipingu, yambaye neza nkuko muri kubona mu mashusho, yambaye ikote ry'umukara, yambaye harya za nkweto zabo ndende bazita udu high heels tumeze neza cyane, umusatsi umeze neza. Mbonye Nshuti Divine Muheto anyibutsa neza Miss Iradukunda Elisa. Dore nawe ni hano. Nawe yamanutse hano rwose. Ariko ikintu gisigaye gitunguranye, kubera iki abantu basigaye babazindukana mu gitondo cya kare kare. Ntekereza ko harimo uburyo wenda bw'uwo mutekano wabo n'amazina, ariko kandi wenda kuzinduka si bibi, umuco wo kuzinduka Emi nawe ujye uzinduka nyine usange bagusanga. Yego, ukurikije muri ibyo bintu Nshuti Divine Muheto
yagonze kandi baravuga ko atari ubwa mbere. Ubwa mbere agonga yinjiye mu nzu ikorerwamo ibyitwa salon de coiffure. Metero n'ingongo nanjye ndahita nkujyana mu rubanza rwose direct. Bamwita Emmy none arakubwira ati yabamo hotendi mu kazi kanjye. Ubwo rero bivuze iki? Reka twinjire mu rubanza nyirizina, sibyo? Ukurikije ibyo Muheto yaba yaragonze, utekereza ko yaba ari kuri pressure yagasamusama ingana gute? Bo nyine urumva ukurikije uburyo impanuka yagenze, ukumva sene, urumva ko Muheto ibyo byose yari ku muvuduko. Cyo tukigendereho. Kuko ntabwo wagonga uri kugenda gahoro ngo itugonga ibyo bintu byose cyarimo. Umuvuduko wari urimo, ariko nanone n'agapuresha ko gutaha, ariko urabizi umuntu yanyweye agacupa n'umuvuduko nyine uraza. Yego, n'umuvuduko uraza. Rero amasaha ibintu byabereyemo saa y'umuntu wanyweye icupa rimwe. Yego. Isaha byabereho waba uyindusha? Oya ntabwo nyikurusha, ariko nanone ntabwo ari mbere ya saa sita z'ijoro. Nawe yarare gusiganwa n'iminsi cyangwa amasaha ntabwo wabyemeza, ariko nyine ndi kuvuga ngo ibyo ari byose yari yatamiye. Reka noneho twinjire uwitwa Nshuti Divine Muheto, bamusabe reka twinjire ku bushinjacyaha. Divine we yiri kwiregura kwe n'ubundi wenda bigaragara biba bigoye ahanini. Reka duhere n'ubundi duhere ko ubushinjacyaha. Yego, ubushinjacyaha bwo bwatangiye bugaragaza impamvu bugejeje Divine Muheto imbere y'urukiko. Icya mbere ni ugutwara yasinze, cyo nicyo cya mbere. Icya kabiri ni ugutwara sans permis cyangwa se nta cyangombwa n'iki na kimwe kigaragaza yuko yemerewe gutwara ikinyabiziga. Icya gatatu noneho cyatumye bamugeza imbere y'urukiko nuko yagerageje guhunga nyuma yuko ibyo byose bikoze iki bimubaye. Kandi ibyo byose ubushinjacyaha bukabigaragaza nk'icyaha ku kindi, ntago babikubiye hamwe. Ejo nibwo navuganye n'umuyobozi cyangwa se n'umuvugizi wa polisi mu Rwanda, Rutikanga afande rwose nanamushimira, yavuze yuko igihano gito muri ibi ngibi cyo gutwara ikinyabiziga wasinze kitari igihano gito n'amezi 6. Yego, n'amategeko arabiteganya ni nakabi abigira. Ariko hano ubushinjacyaha none wereka byose bite nanabikubwira wenda tubivugire hamwe. Bamusabiye igifungo cy'amezi 6 ndetse n'ihazabu y'ibihumbi 180 ku cyaha cyo gutwara yasinze. Bongera bamusabira igifungo, ubwo ni ku cyaha cyo gutwara nta kinyabiziga nta kintu na kimwe n'iki ngiki afite, igifungo cy'amezi 2 n'ihazabu y'ibihumbi 10 by'amafaranga y'u Rwanda. Bamusabira n'igihano cy'umwaka umwe n'ihazabu y'ibihumbi 30 ku cyaha cyo kugerageza guhunga ubutabera cyangwa inzego z'umutekano. Ngayo nguko iki cyaha cya nyuma ni nacyo cyaha Miss Muheto we ahakana mu bindi byaha byose. Icyaha cyo gutwara yasinze aracyemera, icyaha cyo gutwara nta cyangombwa aracyemera, ariko akavuga ko atahunze. Nanjye hari aho namwumvamo gake, kubera ko Nshuti Divine Muheto akimara kugonga yavuye mu modoka aragenda. N'ubundi kuko bivugwa ko yagonze ari mu muhanda Remera yerekeza, bavuga ko ari Sonatibe, umucamanza mwiburanisha mvije ko yamubazaga ati ko bavuga ko utakimihurura tukaba tubona usa nk'uwerekezaga za Remera cyangwa muri za Kimironko. Divine aravuga ati ngewe ibyo bintu byamaze kumbaho, buryo uri kumva niyo umuntu ibyo bintu bishobora kuba bimubayeho nawe uri umuntu. Hari niyo waba wanyweye litiro cyangwa na yanzoga yitwa ngo umunyazanyende, ariko se ko niyo waba wayinyweye bikubwize mukuri jara izo sura zizi zirabizibaho ngo hari inzoga mu bice bya za Musanze nimba ari Musanze mu majyaruguru ngo zitwa umunyazanyende, ngo hari n'izitwa umumanura jipo. Niyo waba wayinyweye nkubwize uko ukagonga ipoto n'umukindo izina ry'Imana aho kugira ngo unyaze ubwo wabugira wanyweye uwo munyazanyende bikuvamo kuko ntabwo Muheto yanyoye, ariko icyakubaho cyose icyo waba wanyoye cyose
hari impanuka hari ibintu byakubaho ukagira kenge. Divine rero ati ngiye navuyemo nigira imbere arongera agaruka. Mbonye abanyamakuru birutse ngira ngo Divine arasohotse. Sinzi hari ikibaye. Cyangwa Divine agiye gutanga interview. Oya nanone. Ubwo rero Divine dukomeze twinjire mu iburanisha kugira ngo abantu bacu Divine ati ngewe icyo cyo guhunga sinyemera kubera yuko naragiye ndongera ndakata ndagaruka kubera yuko nari nje kureba n'ikinyabiziga cyanjye koko sinari kugisigaho. Icyo cyo aragihakana n'ubushinjacyaha cyangwa se n'abari mu mategeko nabo bagakora iki bakagihakana. Habaye iki? Urabona Max TV atujoyininze. Uri kubyumva? Nuko rero ubwo biba bimeze cyane. Ikindi cyaha ariko jara ngiye mfite ubwoba ari igihe serious, ari igihe icyaha kimwe wagicika icya kabiri ukagicika icya gatatu ukagicika. Biragoye kabisa. Ku mafaranga rero bitatu wenda ikintu nanjye mbonamo kurikije abanyamategeko nabo bashyizemo akabaraga. Abanyamategeko batatu ntago ari bakeya, buri wese afite ingingo ariko ushinjacyaha wumvisha ko bwashyizemo nabwo imbaraga cyane. Ntekereza ko wenda buriya ntabwo twavuga ko bari kumwituniraho ariko kuba anazwi hari igihe kesi bigira ngo ibe exemplaire, bintangarugero. Ntabwo wenda babikora nkana ngo bavuge ngo baramwituniraho atabikoze, ariko nanone kubazwi bishobora gutuma bakabarore bigatuma. Ariko abastari ngo b'Kigali murashinjwa ko mugenda mu muhanda nta binyabiziga nta perime ngo kubera yuko ngo uba wumva ngo barazi. Hakoze ubu nk'umuntu utazi mwarimu Kerema se afite ikibazo? Ni ikibazo kabisa. Barayigwaye mu minsi 2 ngo wari uyibonye. Ngo kwa mwarimu Kerema ngo yarayigukubise ngo waragiye ngo urantendinga nzi n'undi muntu burango n'uwitwa Babu hari nawe ngo yamenye ibya mwarimu Kerema aravuga ati ariko nanjye narabimenye. Naye ndavuga ati reka mwarimu Kerema abantu ba Manibu, abantu batwebwe ba Pizo, mwarimu Kerema ko rero mw'abanyarwanda ko yagakoze mwarimu Kerema ukuri kw'Imana no mutabazi abo bose suzi ko bose kuba waza ukavuga ko barakabitse no mweto nta nagakungumani yagiraga nta nakarundi se burera yakare agafite hari bamwe ko ari samperime erega buri ufite inkongomani cyangwa indundi bashobora kuvuga ko ari nk'icyangombwa wenda kitemewe cyangwa iki ariko kigaragara. Ubwo yagendaga samperime sakintu. Ubwo rero mwarimu Kerema wamamagara kuri 0788483832 ugende kabisa ukorere perime ndetse wige n'amategeko y'umuhanda. None ikindi cyongere waba ushaka kwigira kuri automatique ni direct, waba ushaka kwigira kuri manuel ni direct. Ibyo bintu perime uyibona mu gihe gitoya cyane kandi ibintu bikagenda neza cyane. Reka noneho tugaruke ahangaha wenda tube dusotseho gatoya. Urabona Uncle Austin sha Uncle Austin nawe ari mu bantu bitabiriye iburanisha. Ababizi bazi ko ni umuntu wa hafi wande wafata ku mavuta. Oya ni inshuti cyane ya Miss Muheto. Niwe bajyaga bavuga se? Oya ntabyo nzi ibyo ngibyo byo kuvuga byo ntabyo nzi ariko inshuti ye ntabwo yabura kuza muri Rwanda. Hakoze ko abandi ba Miss ntababonye ahubwo icyo cyo nacyo tukibaza. Nabonye Miss nta bantu bo kumushyigikira bahabaye no kumuba hafi. N'abantu baziranye. Ndikumva inyuma muri background Pastor Claude ari ibintu ari kugarukaho ngo byo kugereranya asanisha na kese ye ya Miss Muheto n'ibyabaye mu gihe cya Prince Kid, ariko ngiye siko nabyizera. Oya nyine ni bimwe nende kukubwira hari icyo bita ngo Calmes Beach. Ikaba ari yose oya nje sinyambyemera. Hari abantu nyine babifashe gutyo urebye no mu matweet urebye kuri za Instagram naye ati ibintu mwakoze ariko sinekereza abanyarwandakazi ibintu nimukabifate gutyo. Burya buri muntu icyaha ni gatozi ngira ngo turabizi kandi kuri Shiti Divine Muheto nawe nta kintu wamushinja nanu amategeko akora mu gihe cyayo. Ahubwo nkibaza abantu ko bari barimo bavuga ati nyabona mwagaruye Miss Rwanda ko byaba biri sawa. Urabona bidateje impungenge? Ntago navuga ngo biraza kuba bya bindi byo kuba umwe agatukisha bose ko tuzi n'abandi ba Miss bafite ibintu byiza bakoze ngiye kuba ibintu byo kugeneraliza. Gusa wenda nagashya kuba waburi nyampinga inkuru nk'iyi nyine kakuvugwaho. Urumva hari inkuru bitewe n'izina nibyo tujya tuvuga ngo hari izina ugira
hakaba ari inkuru utemerewe kuzigirana rimwe uvugwaho. Nuvuga umumisi aba yenda kuba nk'umukozi w'Imana, aba yitezwe kuba ari umuntu uri perfect, uri umuntu nyine ufite umuco bigendwaho ngo umuntu abe nyampinga, ariko nta muntu udakosa. Ariko numvise abasesenguzi bavuga ko ngo mu Rwanda hatorwa misi hadatorwa nyampinga. Ibyo tucyemeranyeho ko nyampinga ntiyakora biriya. Mu Rwanda ntihatorwa nyampinga, hatorwa misi. Ariko biranashoboka kubera yuko undi muntu nanone duheruka kubonaho kese y'imyitwarire itari myiza ari nyampinga ni wa undi watwise. Okay, hajya ni Kayibanda ndabubona ninde, ariko se ni imyitwarire itari myiza iyi gutwita yambaye erega nyampinga, erega abantu banasobanukirwe nyampinga ni iki cyangwa misi ni iki. Misi ni wa mukobwa n'ubundi ni criteria banagenderaho. Ufite ubwiza, ufite umuco, ufite n'ubwenge. Ariko iyo haje mu muco ubunyampinga buzamo. Yego nyine nibyo ndi kukubwira. Ariko ahubwo bazongeramo akandi kantu cyangwa se nabo bareke kubazitira. Waba uri nyampinga wikundira agasamusamu wazi witamirira, waba uri nyampinga wikundira abagabo wazi, kubera yuko sinekereza nuko wenda abantu ibintu tubigira big deal kumva ko nyampinga yanyweye. None se namuhoga agira, none se we nagira inyota, ariko none se ku buryo wafata amabuye ukayatera uyu mu misi. Ntabwo Miss Rwanda 2022 akurikiranweho kunywa, akurikiranweho gutwara ingaruka nyine ziva kunywa nyine. None se nyine ibyo ngibyo bihita bibihindura. None se ko mani igikoma aho ngaho niho nashaka no kuza kugira nkubwire ni iyo amategeko aje duhita tungana. Urumva n'abantu rero icyo kintu nicyo nashaka kuza gusorezaho mvuga ngo umuntu uri hano mu Rwanda yiyumva nk'umusitari, avuga ngo ndi umusitari, izina ryanjye ntiryatuma bankoraho. Hari abantu bameze uko. Reka mbanze nkubwira ako kantu rero nkagusubiza. Nta musitari uzabaho kuruta igihugu. Yego, iki ni ikimenyetso. Kubona Miss aza mu rukiko gutya kuri no case ubwabyo birahagije bro. Wijya kure kubona Elisa, Miss Iradukunda Elisa yaragize gutya. Yego, akambara psycho. Ukabona Afande wabaye umuyobozi wa polisi mu gihugu ameze gutya. Yego, ukabona uwabaye minisitiri w'intebe ameze gutya. Ukabona buri rwego rwose uwo muntu amategeko aramukurikirana. Wowe urinde ako kantu niko nshaka kugira ngo n'abantu tunasobanukirwe. Wowe urinde iyo dukora inkuru zimpactinga zisiga isomo, kubera ko ibi ngibi biraba bikarangira, ariko ni ikimenyetso gikomeye cyane kuko abantu benshi banatekerezaga ko Muheto ashobora kuba atari buze mu rukiko. Bavuga bati nanjye sinabitekerezaga. Bro reka nje nkubwiza ukuri. Nawe wumvaga atari nawe wabyumvaga wikwijijisha. Nta muntu wumva ko Muheto yari kuzana mu rubanza cyangwa se ngaza ameze gutya. Ntago wenda kuri Elisa wumvishije ngo icyaha cy'inyandiko mpimbano urabyumva, sibyo? Hari n'umuntu utatekereza ko umugabo witwa Gasana Emmanuel wabaye umuyobozi wa polisi atajya hariya hafi imyaka 10 atajya amageragere, sibyo? Ari naho tuboneraho tunababwira ngo izi YouTube dukorera dukwiye nkuko ziduha amafaranga, ariko natwe tugira ingaruka nzima ku gihugu. Twigisha aba bantu babimenye. Waba uri Miss, waba urinde, icyo waba uri cyo cyose amategeko arakureba. Twara imodoka yawe kubera icyo umuntu udashobora kumva. Nimba utwaye imodoka uzi ko nta perimi ufite, uwo muhanda ugenderamo n'uwaso n'uwanyoko n'uwa bene wanyu. Oya n'amakosa. Ibyo nakubwiye nti kuba ari Miss ni kimwe, ibyo yakoze nabyo ntaho bihurira n'ubumisi. So rero abantu be kugeneraliza bavuga bati icyasha kuki bikunze kubaho ko abantu bagwa mu mutego wo gufata ikintu. Niba bavuze umunyamakuru yafunzwe bagahita bata abanyamakuru ibiki cyangwa bagashaka. Kandi mwana naga abanyamakuru twese turi kimwe. Yego, icyo nacyo mujye mu kimwe. Ibyo byose nyine ibyo nakubwiye ni abantu bakageneraliza. So rero ubwo ngubwo icyo twasabira Muheto ni ukwihangana, ni amategeko arakurikizwa, ariko ntekereza ko ibyo yakoze birakosoreka. Hari akaririmbo umuhembye yakoze icyaha cy'ubugome buriya ntabwo yakoze icyaha cy'ubugome. Icyaha cy'ubugome
icyaha ukorera bro societe buriya kwangiza reka nkubwire kwangiza ipoto ry'amashanyarazi kwangiza ipoto ugacibwa amande ipoto rigasubizwaho aho ni sawa ubuzima burakomeza hari umuhanzi yakabanze ngo bitandukanye nyine urahuza ukanyumvira bitandukanye no kumva ngo umuntu yakoze ibara cy'imisagara ibyo tujya twumva urabizi ntari buvugeho ntabwo nshaka kugereranya ibintu ngo amakesi adasoundinga kimwe oya ntabwo kesi zangana n'iza pasiteri waguye hariya ntabwo zahura nta nubwo zingana ariko mugende mwumve kano karirimbo hari akaririmbo bavuga ngo manyinya we ndekura nawe we ngo kugisenyura basenyuye ngindi mpamvu ituma nkwiyama iyi niyo mpamvu ituma nkwiyama rubyiruko munyarwandakazi Ministeri y'ubuzima kandi bajyaga baririmba ngo joli cupa sacre cupa petit morese tranquille gacupa keza nyine ariko ntago turi guseka gutya mukanya rero bagira ngo abantu babone ko tutashyizeho umugaga none ntabwo twabikomeza twebwe akenshi biba biri uko aba bantu ari na public figures nta wundi mutima mubi tubavugaho kuko baba bazwi ariko nanone banasiga n'iryo somo ubwo rero mukanya gato tugiye gukurikirana ibyafata ku mavuta turagiye kubabwira uko bimeze baburaniye mu byumba bibiri bitandukanye urese mu cyumba cye ubwo reka tugiye kumva uko bimeze icya muheto kiri related na polisi icyafata ku mavuta kiri related na RIB baratse gatakora polisi tumenye urubanza rwa Nshuti Divine Muheto azasomerwa ku itariki 6 z'ukwezi kwa 11 harimo iminsi harimo iminsi urumva ni icyumweru harimo iminsi bro nibwo azasomerwa ubwo araba kiri mu maboko ya polisi kuko ubwo ngubwo polisi niyo yamutaye muri yombi ni atari ariko bahangaha Nshuti Divine Muheto bari kuburana na polisi yego naga abantu oya ubushinjacyaha polisi iba yarareze yego urega ni polisi ubwo rero buramuburanira ububuranira polisi ubushinjacyaha buhagarariye polisi ubwo bivuze ni nka ya kesi indi ya Ngundi neza Jean Paul urumva none ikintu gitangaje urabizi ko bari no kubirisanisha cyane ahubwo iyi kesi bakunze kuyigaruramo ikintu cy'umuryango kubera stati ya papa wa Muheto ariko ibyo bintu reka hari naho numvishe bavuga ngo ngaracyari umwana ngo bamugirire ikigongwe ngo yaba ari umwana nta mwana ukubwire yego nta mwana usikiravoma n'amategeko abasobanutse imyaka irumvikana ariko hari ukuntu umuntu aburana ukumva ko akiri muto urumva Muheto ari nk'ahantu bamubazaga ngo aho naramubeshye ngo hari aho yabeshye yavuze ngaho ngo nabeshye polisi ariko ngo maze ngo kuyibeshya ngo bangira inama ngo bigenda gutya na gutya rero uri kumva yuko nawe akavuga ati guhunga ko akana ko wahunze ati nagiye ku ruhande kubera ndi umusitari ati nabonye abantu ari benshi ndavuga ni harimo ari buze kumfotora ibintu bitameze neza ati JALAS naramwikangaga ati nikangaga umuntu witwa JALAS ati JALAS bra n'umuntu ati yari kuza ati nikangaga abo bose ariko nta mutima mubi bose Imana borohereze yaba ari fata yaba ari umuntu witwa Muheto bose Imana ikomeze twebwe icyo tuba twifuza nuko industry abantu bayo bakomeza gutera imbere iyo umuntu afunzwe gutya ntago tubiserebura kuko tuba tubuza umuntu kandi ufite icyo afasha industry ariko kandi nanone ntabwo twavuga ngo tugiye kuza ngo dufane ngo umuntu ngo yakoze ibintu bibi ngo tumujye inyuma ariko urabona ko urubanza ukurikije abantu barwitabiriye ukurikije polisi ukuntu nayo ubwayo yari high attention ni urubanza rugomba gusiga isomo runaka cyane reka ngushimire wakoze cyane Imana igumugisha kandi ukomeze utere imbere brother wakoze cyane nawe Emi ndabona imodoka yanyu bayakije izi ngizi ngukunda kuzigendamo cyane izi za polisi wapi asante sana